abarundi yabakoreraga video ku bihumbi 50 by'amarundi. ubwo nangaye Ni nk'igihumbi cy'amanyarwanda. ni miliyoni. Reka miliyoni yiwe. Ibihumbi 50 Jolly yakoraga muri ibihumbi 50. Ngomba kuyamuha kuko tugiye kubona amafaranga. Uyu ni umwaka wo kubonamo amafaranga buri muntu wese, ku muntu wizera. Umva, wabuze amafaranga wese pfa kubukora ugakora, ariko umuntu ukora, uyu ni umwaka w'umugisha mu kazi arimo. 25k y'amarundi John Rari yajyaga yakorera abarundi bari abadaboje. Indirimbo zabo za mbere ziri cheap ku isi zose. Ariko John Rari akabikora. Ubu rero umuhaye ngo miliyoni 2 z'ibintu John yagukorera. Uzi ukuntu ndwaye kujya ku mwaro. Murakorera ku mwaro. Ushaka kujya ku mwaro. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Ikintu ndimo ndacyumva cyane. Urumva? Wabo. Tukarangize reka natwe naje hano muri studio nanjye. Ariko dukubitiramo freestyle. Ukatahoraga by my side, gusa yahoraga nzenguruka, ahora muri parties, we n'imbobo zimunywesha downhill, agahora yisomesha. Kenisoro ntago nabura kumushimira. Kenisoro we wamuzanye hano we. Eza n'igikuri. Ndamubonye aciya. Wamubonye? Muzane niwo mushyiraho ntabwo ari ngewe gishyireho igikuri. Dumbari Kenarihe. Ase gikuri ubu ngubu ahantu aya masaha igikuri ndabizi ko mbuye. Kenisoro ngo ariko mva Kenisoro uzi ukuntu mukunda. Kenisoro arakunditse, ubu niwo muntu wa mbere ukunditse ufite igikundiro mu basani bose bo mu Rwanda. Sha umva. Tinya ko mu nzu yanjye ubu hano mfite icyumba cya Kenisoro. Ngo ufitemo ifoto ye. Ubu mfite icyumba cya Kenisoro. Urabona izi ntebe? Niwe yazimuye, niwe yazizanye hano. Niwe yanyimuye ubundi twemutse turi abantu abo genda Kenya. Aranyimura umuhungu, arangije ahita afata indege ahita yigarukira. Icyo bakwereka ko umuntu w'umwana w'umunyabuntu kuhita bafite akaza kimura umuntu akagera muri Canada tukagenda mu mbeho hamwe. Urumva? Na muspera no wadanje kabisa Kenya. Gikurita igiku. Rega nta muntu mugufugira amahane, nta muntu mugufugira udutikuteko. Ajya nawe uri mugufi. Ngewe ndi muremure mu mutima. Igiku. None uri kumva icyo kintu? Ndacyumva icyo kintu, mba nacyumvise buriya, you don't know. Rega. Urumva reka twigendera abanga tubatwara bataramishije nta n'ikintu baba bafite babwira abanyarwanda. Icyo nababwira ni bagende bajye kureba indirimbo yitwa Icyomanzi bihumurize banihanagure. Bagahora yisomesha bayibo akabipostinga habe no gutekereza yahise agenda ntagutekereza. Ndikurusha kumukunda cyane, yafashe ubwonko rubanda bare barambwiye ko nzabigwamo, amara gukunda si ibyanjye. I want to kiss meterese, meterese, I want to bizu meterese, meterese. Fiti ibisaza meterese, ibisaza uzi ibyo ari byo? Ni biki? Bushari yarambye ngo ni Pridas, ngo zitwa ibisaza. Ndavuga ati se ubusaza. Bushari yarakubwiye ngo ni Pridas? Yego. Ibisaza? Ibisaza. Ibisaza? Yego.
ibisaza bimenyesha prudence ngo ni Prudence niko Bushari yakubwiye. niko yambwiye ibisaza ni ibiki ngo ndaguha ku gitwe metereze. meterese iriya ndirimbo ariko yandushije Kime. Urabona ukuntu kuyikora poromosiyo byananiye kubera ko yandushije Kime. Gute? Poromosiyo yayo irarenze. Irahenze? Ubu ukeneye kuba uri kumwe n'ababyinnyi. Ababyinnyi none igomba kuba abantu bari gukorera poromosiyo ari aba DJ kuko ni indirimbo yo mu tubari. Ariko ndashima Imana kuba ko ifite 300,000 ni ikintu kirenze new generation. Na miliyoni irayikubita. Yari bwakwize ibyumweru 2. Metereze ntabwo irakwize ibyumweru 2. Mu mezi 2 Metereze arabikubise miliyoni. Agerayo kabisa. Ariko rero hagati aho ngaho ukeneye indirimbo 2 zimeze nka Metereze, ariko nanone uri kuzikora ari ntuza, nanone ari we murazikora. Logic Logic ari we murazikora, ari muri uzi impamvu. Logic ni un producer wa mbere mu Rwanda uzi gukora amapiano, ariko wumvije ukuntu Metereze ufite umudiho, sibyo vibe ifite umudiho. Ni mubi cyane. Nta n'umuntu banganya mu gihugu. Logic nagaba ni bya bintu by'Abanyarwanda bapinga badashaka no kwemera, bakomeza basubiza umuntu hasi. Ngewe nakubwiza ukuri, Abanyarwanda abahanzi b'Abanyarwanda bahereza umwanya umuntu witwa Logic, bahereza n'umwanya umuntu witwa Compressor na Babiti ni umupeti we ku Gisenyi wakoze ngo n'aba producer batabaho man. Boro wakoze ngo ni ku Gisenyi. Niwe ku Gisenyi niwe yibera. Ariko Logic my way, Logic ni mubi cyane. Logic yakubita iki buranga Melody nuko ari umuntu ntazi Melody cyetse niba atabamwumva, ariko Melody niba ajya mbona ashaka gukora imiziki yo mu Rwanda niyegera umuntu bita Logic amukubita indirimbo z'ibinyejana. Melody ibintu byo mu Rwanda ameze nk'atakibirimo, ameze nk'atanabizi, ameze nk'atakinabikurikirana, urumva. Ariko my friend Logic, reba indirimbo yitwa genda urebe indirimbo, ndabizi ko batayihaye umwanya, yitwa Mabigibigi ya Philipita. Yego. Logic yayikuremo ibishitani kabisa. Mabigibigi kandi noneho yibanda iyo ari gukora drum kick uba wumva yashyizemo culture, nubwo ari amapiano y'umudiho w'iwacu. No afite amapiano yinjiza mu buboro bw'ikinyarwanda. Yego. Agakubita bwa buboro bwa Logic ni bad news, ni mubi cyane Banyarwanda. Abahanzi b'Abanyarwanda bari very slow, bagenda gake. Bazamumenya muri dusanzwe tumuzi, turamuzi ko ari umuproducer mwiza muri ariko Logic ikintu akora kiratandukanye n'icy'abandi ba producer bashobora gukora. Yego, ariko wumvije ukuntu yankore, urabya wumva indirimbo yitwa Ndi Kwikubita, sinzi niba ujya wumva Ndi Kwikubita kwanza. Niwe yayikoze nayo. Logic ko ari mubi cyane. Logic nagabaho. Logic ni mubi cyane. Ndibona Rwanda hano kuri televiziyo rwarancitse gatoya ndi Kigali. None ndimo ndarubona muri video, rwagiye no muri video man, kandi nibwo umukobwa yashyize muri igikobwa. Wagiye urengira Samara yawe yari ari yanjye. Logic ni mubi
So banyarwandakazi, aho ngaho ngira ngo ibyacu birarangiye, mudutegereze kuri TikTok, ejo turaza kuza tuvayibinga. Tuzaba igikwiye. Ejo turaza kuza tuvayibinga, afite gitari na Godfather birimo rurasabiriza. Umumyi irabasaba. Umumyi irabasaba. Umumyi irabasaba. Squad G.